bagenderaga kuko baratrakinze fone bagasangira ku munara wa Nyamiramba n'undi hasanzwe atuye bakagendera ko yaratashyitira mu cya kabiri atakitabiriye bagataha kwatanga buhamya barimo Mugisha Benjamin wavuze ko yabuze ko ku telefone kandi akika ko Eric Ndajimana yari atwaye kuko yicaye ku meza arica yige DEBEN yagiye ku byinyiro Eric Ndajimana we yarajuri yavuga ko nta gihanga yafatanywe telefone avugaho kwiba ifite agaciro ka 1,400,000 Sirika nangire mbifuriza kugira ibihe byiza aho muwa muri mudukwicanye muri benshi ndetse mbifuriza gukomeza kugira inangiro z'icyumweru cyangwa se za weekends zanjye nitwa Muhire Jason iyi ni Maisha Entertainment aka kanya turi ku rukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge aho twaje kumva umwanzuro w'urubanza cyangwa se w'ikirego cyarigwagamo Eric Ndagijimana washinjwaga kuba yaribye telefone ya Mugisha Benjamin cyangwa se DEBEN i Burundi cyari ikirego ndetse cyaje gutuma tariki ya 5 z'ukwezi kwa 11 atabwa muri yombi ndetse biza kugaragazwa n'itangazo ryari uyu munsi rero nibwo hagombaga gutangazwa umwanzuro w'urukiko cyangwa se bakaza gusoma umwanzuro uko byagenze yaturi rero turi kumwe na Mbarubukeye cyangwa se Peacemaker nkuko bamuzi nawe numwe mubaje kumva umwanzuro cyangwa se mubaje kumva uko urubanza rwagenze Peacemaker umeze gute tumeze neza Jason uyu munsi batwumvishwe icyo nakwita ngo ni umwanzuro cyangwa se isomwa ry'ikirego Ndagijimana Eric cyangwa se ex-DEALER yaregwagamo kuba yaribye telefone ya Mugisha Benjamin ubabyumvishe gute mu magambo mashya ntabwo yibye telefone akurikiranwa ko kwiba telefone ya DEBEN cyangwa se Mugisha Benjamin nyine urumva uvuze ngo ko yaribye umwemeje cyakandi ntago akurikiranweho yakoze kumusora ntago yafatanye nyine igihanga arakurikiranwa yatawe mu yombi ku tariki 5 z'ukwezi kwa 2023 ubwo ni nyuma y'ibitaramo bya DEBEN bya byabiri Burundi bibiri cyari cyabaye ku tariki 30 cyabereye ahitwa Eden Lesson Eden Garden Resort iri ikora ku kiyaga cya Tanganyika i Bujumbura ari naho telefone yibwe muri iryo joro muri kitaramo cya VIP cy'abanyacyubahiro hanyuma ubwo dosiye y'ubushinjacyaha buvuga ko icyo gihe iryo joro aribwo Eric Ndagijimana yise ataha hatashye rero mu iperereza bakoze bakoresha umunara kwa kundi batrackinga ubwo ni ribu cyangwa ugenza cyaha basanga telefone iri muri location ya Nyamirambo nubundi ngo aho Ndagijimana atuye bakavuga ko nyine ubwo ni bimenyetso bashingiraga basaba impamvu yakaba yafungwa iminsi 3 y'agateganya muri gereza ya Nyarugenge iri Magerage cyangwa se igororo rya Nyarugenge iri Magerage bivuga ngo bagenderaga kuko baratrakinze fone bagasangira ku munara wa Nyamiramba n'undi hasanzwe atuye bakagendera ko yaratashyitira mu cya kabiri atakitabiriye bagataha kwatanga buhamya barimo Mugisha Benjamin wavuze ko yabuze ko ku telefone kandi akika ko Eric Ndagijimana yari atwaye kuko yicaye ku meza arica yige DEBEN yagiye ku byinyiro hanyuma akina ku buhamya bwatanzwe na Pilato mwarabonye ku mwanyambaga mwese musinga imambu ravuga ko cyari kirakabari bahawe cya 5,000,000 n'ubundi buhamya bw'abandi bagiye batanga no bushinjacyaha bugasaba ko yabafunze iminsi 3 y'agateganyo mu gihe bagikora iperereza cyangwa se mu gihe bagishakisha ibindi bimenyetso nyine byisumbuye kuri ibyo byari byabonetse Eric Ndagijimana we yarajuri yavuga ko nta gihanga yafatanywe telefone avugaho kwiba ifite agaciro ka 1,400,000 avuga ko afite umuntu ugomba kumwishingira ubwo ni mu bujurire ari we mu munyamategeko wemeye ko yamwishingira kandi ayo mafaranga atari amafaranga menshi atazanirwa kumwishyura ikindi avuga ko adasanzwe mu manyanga cyangwa se mu byaha ku buryo ari ubwa mbere yaragijwe imbere y'ubutabera hanyuma bakanashingira ku yamwe y'uko ukurikiranwa atagomba kuba buri gihe cyose afunze kuko ihame rivuga ko ukurikiranwa ashobora kuba yakwicanwa
adafunze ari hanze ariyo mpamvu urukiko rwanzuye ko agomba gufungurwa akajya yitaburiwa gatanu wanyuma w'ukwezi ku mushinjacyaha ufite dosiye yiwe. Yego. Iki kibazo cyangwa se iyi dosiye ije isanga ya mugenzi cyangwa se undi nakwita ngo ni umunyamakuru nayo kuri YouTube nawe bafunzwe azira kuba yaravuze ngo magambo adasanga ndetse byagarutsweho muri uru rukiko ndetse n'uwari uruhagarariye ndetse avuga yuko hari amakosa tugomba kujya twirinda. Ese koko nayo wumva ko ibi bintu bikwiriye? Jaso itegeko dufite mu gatabo ngenga myitwarire cyangwa se code of ethics kagenga abanyamakuru ba muri RIMS Rwanda Media Commission harimo ingingo ntabwo nibuka niba ari 40 ariko harimo ingingo ivuga ngo umunyamakuru agomba gushingira kuri fact agatandukanya opinions na emotions gutandukanya amarangamutima n'ibitekerezo bye bwite n'inkuru. Umunyamakuru giye hano kubugiye kuri kamera ntabwo ubivuga ngo n'umuturage usanzwe cyangwa n'umuhinzi cyangwa n'umuntu utunze mikoro ubu uri umunyamakuru. Iyo umunyamakuru rero ibyo uri kuvuga ntabwo ugomba kuvuga ngo ngewe na amarangamutima, nyine ugomba kuvuga ibintu ko biri hanyuma bavuga ibintu ko bitari ukayibazwa ko amategeko nyine arahari kandi areba buri munyarwanda wese. Bivuga ngo rero hariya mu rukiko umucamanza yavuze ko abanyamakuru bo mu myidagaduro bakora inkuru ku byamare bakora inkuru zo mu nkiko ugomba kwitonda kuko mu nkiko usanga gukinira. Urumva nkurikije ngingo nkubwiye gutandukanya emotions ushobora kubukunda umuntu agafungwa ukabuzi neza ko hari ababigizemo uruhare ukaza abantu babigizemo uruhare ugasa nkaho nabo ugiye kubapinagaza cyangwa se kwerekana ko uri umufana ugatandukanya itangazamakuru ryawe no gufana cyangwa se no kurengera kuri ba bantu uvuga ko wenda bamufungishije. Nibyo rero umucamanza avuga ati twitonde ku nkuru zo mu nkiko sano gukinira kuko amategeko aratera nk'uko ari abandi banyarwanda bose by'umwihariko ibintu uvugiye kuri kamera bigera kure. Ibi biganiro dukora hari ababidownloading hari abafite amascreenshot hari abahita babisaving biroshya ni kuvuga ikintu rero kikasakara mu gihugu hose ejo kazaza kuburana nacyo warakivuze uziko ari ugutwika bakunda ngo umuntu ufunzwe amarangamutima baho cyane birumvikana ariko mu itangazamakuru ho abagomba kubamo attention irenze ahandi hantu hose tubaho. Iki cyangwa se uru rubanza cyangwa se ibyo accident yahuye nabyo birajya gusa cyane cyane n'umwe mu bantu nabo bamenyekanye kuri zino mbuga dukoresha za YouTube ariwe Yongwe ndetse nawe bavuga ko nawe uyu munsi hari ikirego nawe akurikiranyweho ndetse akirimo kuburana. Ibya Yongwe na accident wenda ni umuntu wenda badahuriye muri kariyeri imwe ubonarano bijya guhurira nta hantu bihuriye. Yongwe akurikiranyweho kwihisha ikintu cyo gukoresha uburiganya. Erike yarakurikiranyweho kwiba urumva biratandukanye cyane. Yongwe akurikiranyweho kwihisha nawe yarajuriye tuzumva ubujurire bwiwe nawe nawe arimo arasaba kuba yakurikiranwa adafunzwe kuko nawe yagiye agaragaza ko ashobora afungwe yakishyura bari abantu bose arimo imyenda we n'ukwesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya biratandukanye cyane n'icyaro cyo kwiba gukekwaho kwiba biratandukanye cyane. Ibyo byose urumva ko ni ibintu bigoye ndetse ni ibintu umuntu agomba kugira ngo yigengeseremo cyane. Dusoza ikiganiro cyacu ni inama wagira bagenzi bawe cyangwa se abandi bakora umwuga nk'ukora cyane cyane nk'abantu bakora inkuru za zijyanye n'inyigo cyangwa se za politiki muri rusange? Nababwira ibintu bitanu. Ikintu cya mbere mu gihe ugiye gukora inkuru yo mu rukiko ugomba kubanza ugashaka basic skills cyangwa se ubumenyi bw'ibanze bwo gukora inkuru yo mu rukiko hagenderwa kuki n'ibiki bigomba kujya mu nkuru n'ibiki bitajya mu nkuru. Ibyavugiye mu rukiko ubishyiramo ibiri dosiye hanyuma ukirinda kuvangamo amarangamutima yo kubera ko ubutabera bucanye ku maso kandi urabona ko gufungwa navuga ko wagira bigezweho ko n'akantu kose ni ugufunga. Bivuze ngo abantu banze bitwararike ko zino nkuru ziri mu nkuru zigoye cyane akantu gato cyane ukavuga ugasanga ukoze icyaha. Icya kabiri abantu bagerageze bamenye ngo inkuru turi gukora zigera hehe ibyo mvuga ndi kubivuga kuri kamera umenye ngo ngiye kuvuga iki ese ntago hakwiriye kubaho kweditinga hari ibintu uvuga bikaba bitanywa ko bitambuka bitaba publish cyangwa se nimba ari ikiganiro ntigisohoke ukanywa ko weditinga ukavanamo ibyo uzi neza ko bizakujyana mu butabera. Icya gatatu abantu bagerageza gushaka nyine amakuru arenze ku ibyo tuba twumva kuko usanga igihe umuntu avuga ngo ngiye kumera umuceri nta kintu kimwe ari kuvuga cyanyacyo ari ibinyoma kandi ntagazi ko gutangaza amakuru y'ibihuha birahanirwa uhihisa ibinyoma ubwo ni ugutangaza amakuru y'ibinyoma birahanirwa. Ikindi navuga ni ugusenga Imana cyane nyine ikaduha gushoza no
kuko Imana niyitubwira ngo niyo izi kubara iminsi yacu ntabwo tuzi iminsi yacu ku kintu cyose cyo kurubanza ugasenga Imana iguha ubuhanga n'ubushishozi icyanyuma rero umwaka ugiye kurangira undi abantu baritwayeka cyane kuko nibwo ubona impfu nyinshi abantu barafungwa abantu bagiye bazo bitandukanye noneho twebwe kubera tuba turi kuri kamera nibazo biteye ubwoba buri muntu wese abakwiteze none akantu kabaye gasakara mu gihe wose kuba bakuzo batindi runaka buzima bugahagara ubundi ntabwo umuntu umwe yagafunzwe ngo buzima buhagarare nuko abazwi kuko ku munsi twabonye ko mu mibare yatangazwe na Rwanda Correction Service urwego rw'ubushinzwe imfungwa n'abagororwa rwavuze ko mu mibare iheruka y'umukwezi kwa cumi abantu 66 ku munsi mu Rwanda binjira muri gereza urumva abantu 66 binjira muri gereza ni benshi yo rero umubonye umwe mukabona igicwa cyacitse nuko abazwe cyangwa ahora kuri kamera rero tugerageze tumenye amategeko agenga umunyamakuru itangazamakuru by'umwihariko uburyo bwo kuripota inkuru zo munyi kuko ziragora cyane ntaga ari kuvuga ngo igitaramo zino kuvuga ngo Johnson yakoze ubukwe mu murenge biratandukanye cyane gukora ubukwe mu murenge kwa Johnson wabipota nkuko ushaka ariko gukora inkuru yo kuvuga ngo umuntu akwica mu icyaha kiniki ukagenda ugavangavanga ibintu ukavuga ibintu by'amarangamutima bidahura n'ibiri muri dosiye nyine buri kwishyira mu kagozi nicyo nababwira hari inkuru inyarwanda yigeze gukora ndetse nza no gusoma ibitekerezo bigize harimo umuntu uvuga ati ese koko uyu ndagije imana irika koko niba aribwe telefone cyangwa se iyo telefone yarayitwaye ndetse bakaza no gutracking bakabona ko iri muri iyo karitsiye ubwe na uyu munsi atuyemo ati niba koko ari bifite ubushobozi bwo kuba yagenzwa cyangwa se kamenya iyo telefone handi koko niba baranayibonye ati kuki batagize ubushobozi bwo kuba banayigeraho bakayifata we ku giti cyawe wenda nk'umuntu usanzwe ufite nosi wenda ufiteho wenda ku bintu bya IT cyangwa se ibyo kuba umuntu yasacha ngo rumwe mu bantu bakoresha ibintu by'ama device menshi rumwe mu bantu bakoresha ibintu by'ama IT byinshi ndetse rumwe no mu nzobere yo kuba wenda ibyo bintu wenda bana bishashya cyangwa se hari undi bumenyi ufiteho wowe kira kintu wagitekereje wiki just reka subize uwo muntu subize n'abanyarwanda bose bibaza iki kibazo iPhone ijimije kwi tracking impamvu bayi trackinze bakabona location yayo bari batarayizimya wibuke neza ku minute dosiye harimo havuga ngo bagiye kushaka kuyifungura kugira ngo babashe kuvanamo kuyifungura aho hantu bayakirije nicyo gihe bayi trackinze bakabona location geographical location yayo ku munara wa Nyamirambo nyuma barayibuze ariyo mpamvu bigoye kuvuga ngo dira yibye telefone kuko ntago ayimufatanye kwiba kugira ngo umuntu wamye kwiba nuko waramufatanye icyaha ntabwo ari uko habaye umutanga buhamye kuko nuko wamufatanye nyine igihanga mu buryo bw'amategeko rero umunyarwanda yibaza ikintu telefone nyuma yuko bayibonye babonye location kubona location tutandukanye no kubona umuntu wifite cyangwa nyuma telefone yarazimijwe telefone izimijwe ntago wakonye kuri umunara wayo nta signals wakonye na kubona ubwo tujye mu buryo bwa scientific ni nkuko ubu phone yawe ngo wamagaye ukayizimya ntago icamo ariko bavuga ko ngo iPhone yose ngo niyo yabijimije oya signal yayo ngo bagomba kuba bayibona kubona signal bayibonye icyo gihe yakaga ijimije ntago ngiye kubona ahantu niyo mpamvu bigoye kumenya umuntu yifite n'ahantu iri ariko igihe bari kubayakije nibwo babonye location yayo rero kuvuga ngo kukiri bitayibona ribu ntabwo ari imana ribu ni abantu kandi bakwishwana buhanga rigezweho ntabwo ribu iyo ikora ibitangaza nk'imana we ngo uyu muntu afite no telefone cyangwa irahangaha ni ugukoresha ikoranabuhanga bakareba iri hehe ifitwe nande mu gihe izimije ntago iri kuboneka ntago ari kuvuga ngo iPhone ngo urebye oya itaka ntago wayibona kuko ribu ntiyananiwe ntago ari kuba bigeze aha hose ntago muri makeya yaka keretse umunsi uzasubira ku murongo nibwo bazayibona bazayifata ubu bivuga ngo telefone ahantu iri irajimije yego mu magambo mu buryo bw'ikoranabuhanga byoroshye cyane irajimije niyo mpamvu ubona ntago wamenya ngo nindi uyifite nyine kuko ribu baye icyo gihe bayibona nuko bari bayakije burera irajimije nibwo buryo ibyo byose reka dureke urwego rw'ubugenza cyase cyangwa se izo nzego zibifitiye ububasha zikora akazi kazo neza ndetse tubwire n'abantu muri rusange ko turi mu bihe koko bitoroshye nk'uko watangiye ubivuga biragoye dukomeye twigengesere cyane gusoza umwaka usoza muri gereza nibi cyane gusoza umwaka usoza uri muri kasho cyangwa se ugatangira umwaka uri muri gereza uri kurya ibikombe bibiri by'impungure umwe igikoma kidafite isukari abawe uzi ko abantu bagucika yifunze se kwa gatatu no kwa gatatu niyo minsi basuraho waba ufite abakirenga bangana gute ku buryo umuntu yajya gusura inshuro ebyiri ku buryo bavuga ngo abantu bagira bakakurambirwa nyine tugerageze tumenye ngo umwaka urarangiye twibungabunge
hari n'inkuru umuntu areka gukora kugira ngo akomeza agira amahoro yiwe kuko ejo ramuke ejo ubeho ngiye mfite nk'inkuru zirenga nk'eshanu naretse nikoze biroshye cyane kwisanga hari ariko ndashaka kuba mfite amahoro yanyu mutima wanjye nakiza ngo kuburi free jaso ujya ushaka ukarya ibyo ushaka kugana abantu ushaka igice ushakiye ugatembera udafite nta muntu kubaza ngo wagiye cyabyanyenze gute nyine nicyo kintu cya freedom kintu cyambere ikirimwa muntu cyishimira kuba gifite niyo mpamvu n'umuntu ufunguwe arira apfukama niyo mpamvu n'umuntu afungwa kananuka iminsi biri gusuka tunanuka n'umuntu yashizemo burundu yabo musaza yabo musore musa neza freedom rero tugerageza nyine izi kamera zirashukana izi mikoro zirashukana tumenye ibyo turi kuvuga bigize ibicyaha niyo bitagize icyaha tubivuge ibyo turi kuvuga niba ari dosiye y'umuntu kiko turi kurengera niba turi kurengera turi bande nta muntu n'umuri hejuru y'amategeko mu Rwanda warayibonye yego ndagushimiye cyane kandi urakoze asante sana.